Mwiriwe neza bavandimwe, nizere ko muri kunyumva neza. Hanyuma Imana ishimwe ko itugiriye ubuntu bwo gukomeza kwiga ubutumwa bwahawe amatorero arindwi tubona mu gitabo cy'ibyahishuwe. Ubushize twakoze ku ncamake kuri iki gitabo cy'ibyahishuwe, by'umwihariko twakoze kuri aya matorero arindwi. Rero uyu munsi tugiye gukomeza twiga ku butumwa bwahawe itorero ryo muri Efeso. Tugiye gukomeza twiga ku butumwa bwahawe itorero ryo muri Efeso. Ndashaka kubibutsaho gato ibyo twabonye ubushize, noneho kugira ngo noneho duhite dukomeza n'ibyo turi bwigeho uyu munsi. Ubushize twabonye ko Yohana nyine ari we wahawe nyine ubu butumwa, cyangwa se ari we wahawe nyine irihishurirwa tubona nyine muri iki gitabo cy'ibyahishuwe. Tubona yuko yabihawe nawe kugira ngo abihe itorero, abihe aya matorero yuko ari arindwi y'ibintu bigiye ngo kuzaba hanyuma. Yohana ahabwa ibiriho ndetse agahabwa ngo n'ibizaza hanyuma. Twabonye rero ibitereko by'amatabaza arindwi, tubona ko ariyo matorero arindwi, ndetse tubona n'inyenyeri indwi ari bo bamarayika barindwi b'aya matorero arindwi. Turaza kugenda tubisobanura. Twabonye yuko umubare karindwi uba usobanura ikintu cyuzuye, cyangwa se umwuzuro w'ikintu, sibyo? Fullness, cyangwa se ikintu kiri complete, cyuzuye. Ndashaka kubibutsa none aya matorero arindwi twabonye yariyo. Twabonye yuko aya matorero arindwi ari Efeso, Simuruna, Perugamo, Tuatira, Sarudi, Philadelphia na Laodikia. Aya niyo matorero arindwi twabonye. Ndashaka kuyasubiramo kuko niyo tuzagenda tureba kuri buri torero. Turaza kureba ku butumwa bwahawe itorero rya mbere, itorero ryo muri Efeso, hanyuma tuzakomereza no ku yandi matorero. Aya matorero arindwi ni aya ngaya: ni Efeso, Simuruna, Perugamo, Tuatira, Sarudi, Philadelphia na Laodikia. Rero tuzagenda turebera hamwe ubutumwa bwahawe buri torero. Rero ndahamya yuko ubutumwa bwahawe amatorero arindwi, natwe reka mvuge ngo amatorero ahari uyu munsi y'uduce dutandukanye hirya no hino ku isi, ubutumwa mu by'ukuri butureba. Hari uburyo bumwe na bumwe cyangwa se ubundi tubona ibi byandikiwe nyine aya matorero arindwi bikenewe mu matorero uyu munsi. Niyo mpamvu rero dukeneye kujya mu byashuwe tukiga iby'aya matorero, ubutumwa bwahawe amatorero, kugira ngo tugire ibyo twigiramo, bitwigishe, biduhugure, tumenye ibyo tugomba gukosora, tumenye ibyo tugomba kwigana muri aya matorero arindwi. Rero hari ibyo twabonye ubushize, navuga ko aya matorero yose ahuriyeho bizagenda bidufasha mu kumva ubutumwa bwahawe aya matorero. Icya mbere twabonye ahuriraho ni uko Kristo yivuga muri buri torero, description of Christ. Icya kabiri tubona uko ashima buri torero, cyangwa se commendation. Ikindi twabonye ni icyo acyaha itorero, cyangwa se rebuke. Ikindi twabonye nicyo aritegeka gukora, cyangwa se solution. Ikindi twabonye ni ingaruka zo kutumvira, cyangwa se consequences of disobedience. Ikindi twabonye ni isezerano kubanesha, cyangwa se promise to the conquerors. Ni ukuvuga ngo ni ibi bintu bigera kuri birindwi mu by'ukuri aya matorero, ubutumwa bwahaye amatorero busa nk'aho buhuriyeho. Ni uko Kristo yivuga, icyo ashima itorero, icyo acyaha itorero, icyo aritegeka gukosora, ingaruka zo kutumvira, ndetse n'isezerano kubanesha. Ibyo ngibyo rero bitwereka mu ncamake aya matorero ibirimo, ndetse n'ibyo twavuga ko nyine amatorero ahuriyeho. Ariko nanone hariho itandukaniro. Tubona ko muri aya matorero abiri yonyine ariyo atagira icyo anengwa, ubwo rero nta n'ingaruka abwirwa
ahubwo aya matorero abiri tubona bayategeka icyo gukora. Ayo matorero ni Simuruna ndetse na Philadelphia, tuzagenda tubibona. So rero icyo tugiye kwiga muri uyu mugoroba, tugiye kwiga ubutumwa bwahawe itorero ryo muri Efeso. Ubutumwa bwahawe itorero ryo muri Efeso. Rero tudatinze, reka dutangire dusoma ibyahishuwe. Bibiliya zacu tube tuzishyize hafi, dusome ibyahishuwe ibice bibiri, dusome kuva ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 7. Haravuga ngo, wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso uti, ufashe inyenyeri ndwi mu kuboko kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu, aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atarizo, ukabona ko ari abanyabinyoma. Uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye, ntiwacogora. Ariko rero mfite icyo nkugaye, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Nuko ibuka aho wavuye ukagwa, wihane ukore imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri, nkure igitereko cy'itabaza cyawe ahacyo nutihana. Ariko rero mfite icyo ngushimira, nuko wanga imirimo y'Abanikorayiti, iyo nanjye nanga. Ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero. Unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Amen. So bwa mbere ndashaka ko mwumva ko ari umwami Yesu uri kubwira itorero. Ni umwami Yesu uri kubwira itorero, ari kuribwira abwira Yohana ati, wandikire marayika w'itorero, andikira marayika w'itorero ryo muri Efeso. Wakwibaza ngo marayika w'itorero ryo muri Efeso ninde? Marayika w'itorero ryo muri Efeso ninde? Ahari hari wakwibwira yuko nkuko tuzi abamarayika b'Imana yaremye bari mu ijuru, ko wenda ari umumarayika uri kuvugwa aho ngaho. Ariko ndashaka yuko wumva ko marayika uvugwa hano ari umukuru w'itorero cyangwa se pastor. So uyu nguyu ntabwo ari umumarayika utagaragara, ahubwo uyu ni umukuru w'itorero. Ushobora kumbaza ati se kubera iki ari umukuru w'itorero? So rero ndaguha impamvu. So icyambere, ntabwo abamarayika ibiremwa tuzi biri mu ijuru aribo bahawe kuyobora itorero ry'agace runaka cyangwa se local church, ahubwo abakuru b'itorero nibo bahawe kuyobora umukumbi. Iyo dusomye mu rwandiko rwa mbere rwa Petero ibice 5 umurongo wa 2, Petero abagaragaza nyine ko abakuru b'itorero aribo bahawe umukumbi kuyobora, ko bagomba kuyobora banezerewe rwose, badahatwa, babikunze. Icyo nicyo cyambere, abakuru b'itorero nibo bahawe kuyobora itorero. Yari yavuze ngo wandikire marayika w'itorero, ntabwo ari marayika w'ikiremwa kiri mu ijuru, ahubwo ni umukuru w'itorero cyangwa se pastor cyangwa se bishop, kuko ayo ni amagambo yose asobanura ikintu kimwe. Icya kabiri, impamvu ya kabiri, ntabwo Kristo yajya guha ubutumwa marayika wo mu ijuru ngo abuhe Yohana, maze Yohana nawe ngo abone kubuha marayika. Ndagira ngo mubyumve. Iyo dusomye rero ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa mbere, tubona ko marayika ari we wahawe ubutumwa, hanyuma akabuha Yohana, noneho Yohana nawe akabugeza ku matorero. Muri kubyumva? So marayika yahawe ubutumwa abuha Yohana, Yohana noneho abugeza ku matorero. Rero ugiye kuvuga ngo Yohana ari kwandikira marayika w'itorero, uwo marayika ukamugira icyaremwe kitagaragara nkuko tuzi abamarayika b'Imana bari mu ijuru, mu by'ukuri byakugora kubihuza ukuntu Yohana yakwandikira marayika w'icyaremwe kiri mu ijuru. Ahubwo uyu marayika uvugwa ni umukuru w'itorero cyangwa se pastor. Ni ukuvuga ngo ni marayika wahaye ubutumwa Yohana noneho abuha marayika w'itorero cyangwa se umukuru w'itorero cyangwa se pastor. Indi mpamvu ya gatatu, tubona itorero baribwira kwihana.
kandi niba utekereza yuko uyu mumarayika uvuga hano ari umumarayika, abamarayika bo mu ijuru nk'uko tubazi, so ubwo wakwibaza icyo abamarayika bo mu ijuru bihana, ko turi kubona itorero ryose baribwira kwihana. Bivuze ngo niba iri torero ryose baribwira kwihana, n'uyu mumarayika wandikiwe nawe wandikiwe w'itorero nawe agomba kwihana. Rero nakubaza icyo abamarayika bo mu ijuru bihana. Rero mu by'ukuri marayika uvugwamo hano wandikire marayika ni umukuru w'itorero. Abakuru b'itorero nibo bihana, kuko nabo ni abanyabyaha nk'abandi bantu bose. Nabo barihana kuko ni abantu nabo bakora icyaha. Muri kubyumva? Rero icyo ngicyo nashaka kubanza kugisobanura, ko marayika w'itorero ryo muri Efeso ni umukuru w'itorero ryo muri Efeso, cyangwa se pasitori wo muri Efeso. Niwe wandikiwe, niwe wari uyoboye iryo torero, niwe ushinzwe iryo torero, niwe Kristo ari kubwira Yohana ati wandikire marayika w'itorero. Niwe Kristo ari guha ubu butumwa uwo nyine uyoboye iryo torero. So rero ndashaka none kubibutsa itorero icyari cyo. Wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso. Itorero ni iki? Ubushize twabivuzeho, ariko nanone ndashaka kongera kuvuga itorero icyari cyo. Itorero mu Kigiriki twabonye ko rivuga ecclesia. Ecclesia bisobanura ngo abahamagawe. Ni ihuriro ry'abantu bahamagawe noneho bari mu gace kamwe. Itorero twabonye ko atari inyubako, ahubwo ari abantu, ari abantu bagize umubiri wa Kristo, n'abizera bahamagawe. So rero tutarajya kure cyane, turi kubona ko bandiki itorero ryari muri Efeso. Efeso ni agace. Rero aka gace ndashaka kubanza kubabwira aka gace uko kari kameze, hanyuma none dukomeze tureba ubu butumwa bwahawe nyine iri torero. Efeso wari umurwa uherereye bugufi bw'ikirwa Patmos. Tuzi ko Yohana yahawe ubutumwa ari ku kirwa cyitwa Patmos. Rero aho ngaho Patmos hari bugufi bw'umurwa wa Efeso. Efeso ikindi yari izwi nk'umurwa munini cyane wo muri Aziya ntoya, cyangwa se Asia Minor. Wari umujyi w'ubucuruzi ndetse ukaba ari n'umujyi w'ubunyedini, wari urimo abanyedini cyangwa se abantu bafite imyemerere runaka. Aha ni naho hari haherereye ingoro cyangwa se urusengero rw'ikigirwamana cyitwa ngo Artemis, cyangwa se Artemis banza ari mu siba ari mu Kigiriki na Diana niba ari mu Kiromani. Icyo nyine icyo kigirwamana cyitwaga Artemis cyangwa se Diana cyangwa se Diana simbizi. So rero muri uyu murwa usanga hari inyigisho nyinshi, nk'uko tubonye yuko hari imyemerere myinshi itandukanye, hari n'inyigisho nyinshi z'ibinyoma mu buryo twavuga ko bukabije cyane. Uyu mujyi bivuga ko ari umujyi wari urimo uburaya, wari umujyi usa nkaho uri wigenga mu buryo bwa politiki. So uwo mujyi nyine hari byinshi dushobora kuwuvugaho, ariko mu by'ukuri reka nayo gutinda kuri uwo mujyi ko turi kwiga amateka gusa, ahubwo icyo dushaka no kumva ubutumwa bwahawe itorero ryari muri uwo mujyi nyine umeze gutyo. Wari ubucuruzi, wari usa nkaho wigenga mu bya politike, wari urimo ingoro nyine ikigirwamana cyitwa Diane. Muri kubyumva nyine wari umujyi navuga ukomeye gutyo, munini gutyo, umeze gutyo. So icyambere rero muri iri torero nshaka ko turebaho nuko Kristo yivuga. Kristo ni gute yivuga muri iri torero? Kristo arivuga akavuga ngo nufashe inyenyeri ndwi mu kuboko kw'iburyo, kandi ngo akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu. So ngo aravuga aya magambo. So inyenyeri ndwi nkuko twabibonye kare, twabonye yuko inyenyeri ndwi ari abamarayika 7 aribo bakuru b'itorero, ndetse n'ibitereko by'amatabaza 7 ariyo aya matorero 7. Ndagira ngo mubyumve, ibitereko by'amatabaza 7 ni aya matorero 7, ndetse n'inyenyeri ndwi ni abamarayika 7 cyangwa se abakuru b'itorero 7.
So rero Kristo avuga yuko ari we ufite izo nyenyeri ndwi mu kuboko kwe kw'iburyo, aba bakuru b'itorero, ndetse ngo akagendera hagati y'ibitereko by'aya matabaza birindwi cyangwa se amatorero. Uko niko Kristo yivuga, uko niko Kristo yivuga. Bavandimwe, murabizi yuko Kristo ari we tangiriro, nyine murabizi, ry'itorero. Kristo atariho nta torero ririho. Rero uwo Kristo niwe mutwe w'itorero. Kristo niwe utangira itorero, akaba ari nawe mutwe w'itorero. Mujya mwumva nk'abantu runaka akavuga ngo ni njyewe ngo founder, nyine ukumva njyewe founder ngo w'itorero runaka, founder w'itorero runaka, founder w'itorero runaka. Bavandimwe, iyo mvugo niyo kwitonderwa cyane, kubera yuko tubona tuzakubira kugira ngo itorero ribe mu gace runaka, mu by'ukuri riba mu gace runaka kubera yuko Kristo ari we utangira itorero. Kristo rero atashimye gutangira itorero mu gace runaka, wowe nta bubasha wabona bwo kuritangiza. Cyoko dushobora gutangiza ikindi kintu wenda cyakwitwa ikimina, cyakwitwa idini, cyakwitwa isinagogi, cyakwitwa ukundi ko ariko kose wakita, ariko mu by'ukuri itorero, iyo tuvuze itorero nk'uko biri rivuga, mu by'ukuri Kristo niwe ushima ko itorero ritangira ahantu runaka, kandi Kristo akaba ari nawe uribereye umutwe waryo. Ni nayo mpamvu ababatista bavuguriye twizera yuko nta torero riba hejuru y'irindi, ahubwo Kristo niwe head. Hari ibyo mujya mwumva ngo bifite ngo amahedi kota, ngo bafite ngo head. Abatista bemera yuko mu by'ukuri bavuguriye yuko itorero umutwe waryo ni Kristo. Amatorero yose arareshya, nta torero riri hejuru y'irindi. Itorero rishobora gufasha irindi mu buryo wenda bwo kohereza misiyoneri, mu buryo bw'amafaranga n'ibindi byose, ariko kuba ryarifashije kugira ngo ritangire, kugira ngo rikomere mu buryo bwose, ntabwo rihita rijya hejuru yaryo ngo rihite riba branche, ngo irindi ngo ribe head. Oya, umutwe w'itorero ni Kristo. Nta torero riba umutwe w'irindi, ahubwo umutwe w'itorero ni Kristo. Niko bigaragara mu byanditswe byera. Efeso ntabwo umutwe waryo wari Roma, oya, cyangwa i Yerusalemu cyangwa ahandi hantu, ahubwo tubona ko buri torero ryose ryabaga ari itorero mu by'ukuri tuvuga yuko ryigenga, ritari munsi y'irindi, ahubwo mu by'ukuri riri Kristo ari we mutwe waryo, amatorero yose akaba munsi ya Kristo. Ikindi kintu cya kabiri, icyo Kristo noneho ashima iri torero, icyo Kristo ashima itorero, araribwira ngo nzi imirimo yawe n'umuhate wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atarizo, ubona ko ari abanyabinyoma. Uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye, ntiwacogora. Ariko rero ku murongo wa 6 nimuza kureba icyo Kristo ashima iri torero, ndashaka kubihuza ku murongo wa 2, ku murongo wa 3 ndetse no ku murongo wa 6. Arongera akavuga ngo ariko rero mfite icyo ngushimira, nuko wanga imirimo y'abanikolayiti iyo nanjye nanga. Ku murongo wa 2, ku murongo wa 3, ku murongo muri hangana gato hari ahantu byari bicitse. Hanyuma ndashaka ko turebera hamwe kuri uyu murongo wa 2 n'uwa 3 ndetse n'uwa 6 icyo Kristo ashima itorero, icyo Kristo ashima itorero. So icya mbere, Kristo ari kuvuga ngo nzi imirimo yawe n'umuhate wawe. Kristo amenya imirimo y'itorero, Kristo amenya imirimo y'itorero. Ni nabyo abwira iri torero, aribwira ngo nzi imirimo yawe, nzi umuhate wawe, nzi no kwihangana kwawe. Ibi koko abwira iri torero byari muri iri torero. Iri torero hari imirimo ryari rifite, hari umuhate ryari rifite, hari ukwihangana ryari rifite. So rero Kristo akaribwira ngo ibyo mukora, ibyo byiza mukora, iyo mirimo myiza mukora, mu muhati wanyu mufite, uko kwihangana kwanyu mugira, ibyo ndabizi. Kristo arabizi, kuko Kristo ngo yivuze ko ngo agendera hagati ngo y'ibitereko by'amatabaza.
hagati mu itorero rye arahari. Rero imirimo y'itorero rye arayizi, niwe nyiri itorero. Rero kuko ari we nyiri itorero, ibyo itorero rikora arabizi kandi abyitaho kandi arabimenya. Rero iri torero ngo azi ko ngo nanone ngo ritihanganira abanyangeso mbi. Bavandimwe, mwibuke Zaburi ya mbere ukuntu itubwira ngo hahirwa ngo umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagare mu nzira z'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka akaba ariyo yibwira ku manywa na nijoro. Nimuza gutekereza neza muraza kubona iri torero icyo bari kurishima nuko ngo ritihanganira abanyangeso mbi, nuko ritifatanya n'abanyangeso mbi, nuko ritigana abanyangeso mbi. Iri torero nicyo arishimira rwose, kubw'imirimo yaryo, bwo kwihangana kwaryo, kubw'umuhate waryo, kubwo kutihanganira abanyangeso mbi, ngo ryifatanye n'abanyangeso mbi mu ngeso mbi zabo, mu nzira z'abanyabyaha, mu bakobanyi, ngo ryifatanye nabo mu bikorwa byabo by'ibyaha. So ikindi cya kabiri ashimira itorero ngo nuko ngo ryabashaga kugenzura ngo abiyita ngo intumwa ngo kandi atarizo. Bavandimwe, murabizi muri iki gihe dusohoyemo ko hari abantu benshi biyita intumwa, ariko mu by'ukuri ndashaka ko mumenya ko umuhamagaro w'intumwa ari umuhamagaro washyiriweho gushyiraho urufatiro. Mu Befeso turabibona ibice 20 bavuga ko twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Ni umuhamagaro Imana yakoresheje ishyiraho urufatiro. Rero niba urufatiro rwaramaze gushyirwaho, nta zindi ntumwa zakomeje kubaho. Ni ukuvuga ngo intumwa ni ziriya 12 na Paulo wa 13 gusa. Abandi bose ntabwo ari intumwa nkabo. Abandi bose ni abigishwa. Rero abiyita intumwa cyangwa se abagiye biyita intumwa nyuma y'abo ngabo ni abanyabinyoma, mu by'ukuri ntabwo ari intumwa. Intumwa ni abo ngabo twabonye 12 bahawe umuhamagaro na Paulo 13 waje nyuma, hanyuma noneho bashyiraho urufatiro. Urufatiro rumaze gushyirwaho, itorero ntabwo rikiri ku rufatiro, ahubwo urufatiro rwashyizweho, itorero ryubatswe nyine kuri urwo rufatiro. Numva ngo iby'intumwa n'abahanuzi baduhaye ni ibyo ngibyo bihagije kugira ngo bituyobore mu kutumenyesha iby'Imana ishaka kumenyesha itorero ryayo. Nta bindi bishya, nta rundi rufatiro wowe ukeneye gushyiraho. Ibyakozwe n'intumwa byararangiye, ntabwo bikomeza kwandikwa. Ntabwo bikomeza kwandikwa rwose. Bibaye intumwa zarakomeje, ibyakozwe n'intumwa byakabaye byarakomeje nyine kwandikwa. Ariko ibyakozwe n'intumwa ntabwo byakomeje kwandikwa, byarafunzwe, byararangiye hariya nyine, byarangiye kuko nyine cyari igihe cyabyo. Ni kubyumva, ni hariya byarangiriye. Rero abita intumwa mu by'ukuri cyangwa se abazita muri iki gihe aba ari abanyabinyoma. So kubera iki iri torero ryabashaga kugenzura abantu nk'abo ngabo rikabita abanyabinyoma? Rero ndagira ngo bavandimwe, aho ubarizwa, niba mwemera intumwa cyangwa se mukaba mufite intumwa, ntabwo mumeze nk'iri torero ryo muri Efeso. Iri torero ryo muri Efeso ryabashaga kumenya ko abantu bita intumwa ko atari intumwa. Rero niba uri ahantu hari umuntu wita intumwa, nakubwira ngo wahunge aho ngaho, nta ntumwa iri hari, ahubwo abo ngabo ni abanyabinyoma. So kubera iki itorero ryabashaga kubagenzura? Ni ukubera yuko iri torero ryatangiye neza. Iri torero ryigishijwe inyigisho nzima. Ndashaka kubabwira abigisha bakomeye banyuze muri iri torero ryo muri Efeso. Abigisha bakomeye banyuze muri iri torero ryo muri Efeso, hari Priskila na Aquila, mu by'ukuri hari na Apollo, hari na Timoteyo, hari n'intumwa Paulo ubwayo, ndetse hari n'intumwa Yohana ubwayo. Abo bose ni abigisha bakomeye tujya tubona mu Isezerano Rishya Imana yagiye ikoresha mu buryo butangaje. Bose bagiye banyura muri itorero ryo muri Efeso. Paulo yahamaze igihe kitari gito, Timoteyo nuko, ndetse n'intumwa Yohana. Abo bose bagiye banyura mu itorero ryo muri Efeso. Mwumve yuko iri torero ryarigishijwe, iri torero ryabonye discipleship, iri torero ryatojwe iby'umwami, iri torero ryari
ryatangiwe neza, ryari rikomeye. Iri torero ryarimo abantu bigishijwe, bahawe inyigisho nzima, bakomereye mu nyigisho nzima. Iri torero bari basobanukiwe neza ijambo ry'Imana. Iri torero bari basobanukiwe inyigisho nzima za Bibiliya. Bari abantu biga, kandi bari n'abantu noneho babaho ubwo buzima bukwiriye abizera. Kandi bari abantu bakorerana. Mu by'ukuri nureba agace bari batuyemo, agace bari barimo, kari agace karimo uburaya, ibigirwamana, inyigisho z'ibinyoma zitandukanye, ibintu by'ubucuruzi, nyine ibintu byinshi cyane byaga bihari muri ako gace. Ariko nubwo bari muri ako gace kameze gutyo, babaye abantu bakomera ku nyigisho nzima, babaye abantu bagaragaza bwa buzima bw'Imana, babaye abantu bigishijwe. Mu by'ukuri bari abantu bakomeye. Mwumve ko muri aka gace hari ahantu habe ibintu by'amafestival cyangwa se ibintu by'ibirori bizihizaga, muri kubyumva habaga nyine hari ibintu byinshi cyane by'ibyaha. Ariko mu by'ukuri iri torero ni itorero ngo ryahagaze ku nyigisho nzima, ku buryo ngo nabo bita intumwa zibasha kubagenzura, ngo abanyangeso mbi ntiribihanganire, muri kubyumva, ngo rigakomeza rigira imirimo myiza, barishimira imirimo myiza, ngo rikomeza rigira umuhate. Iri torero mu by'ukuri ryari itorero rikomeye. Iri torero rishimwa ko bari bafite kwihangana. Bavandimwe, bari abantu ngo bari bafite kwihangana. Ngo bari abantu barenganyirijwe izina rya Kristo. Ngo ni abantu barenganyirijwe izina rya Kristo, ngo ntibihakana Kristo. Kristo ari kubashimira yuko barenganyirijwe izina rye, ngo ntibamwihakana. Ikindi ngo iri torero arishimira yuko ngo ryangaga imirimo y'abanikorayite. Abanikorayite reka nze mbabwira abari bo. Umugabo witwa John MacArthur we avuga yuko ngo aba banikorayite, ngo abanikorayite nyine ngo bigishaga ngo ibinyoma cyangwa se inyigisho z'ibinyoma ngo zisa n'iza Balamu. Wenda Balamu nitumugera tuzamureba neza cyane. Balamu ibyo yigishaga, ubuyobe bwa Balamu tuzabureba. Hanyuma none bivuga yuko ngo uyu nguyu Nikora, ngo Nikora ngo ari umuntu wabayeho noneho ngo wigishaga ibinyoma. He was a false believer. Nuwizera ngo w'ibinyoma cyangwa se a false believer wabayeho noneho abaho ari umutukanyi w'ibyizerwa by'ukuri, ari umuhakanyi uhakana ibyizerwa by'ukuri, mu buryo yari afite inyigisho ziyobya itorero. Ariko ngo iri torero rishimwa yuko ngo ryangaga ngo imirimo y'abanikorayite. Iyo ni imirimo, yari imirimo mu by'ukuri ihabanye n'ukuri, yari imirimo ihabanye n'ingeso nziza, yari imirimo y'ingeso mbi, yari imirimo irwanya ukuri, yari imirimo itari yo kuyoboka ubumana, itari yo kubahisha Kristo, ahubwo yari imirimo mu by'ukuri y'ingeso mbi, yari imirimo ihabanye n'ibyo kwizera by'ukuri. Wenda nitugera kuri ubwo buyobe bwa Balamu tuzagenda tubona, muzagenda mubona ukuntu ari bubi cyane bugeranywa n'ubu ngubu bwa Nikora. So iri torero rishimwa yuko ryangaga ngo imirimo, mwumva iri torero ryangaga ngo imirimo ngo y'abanikorayite, ngo kandi na Kristo nawe arayanga. Murumva yuko iri torero rishimwa yuko ryangaga icyo Kristo nawe yanga, rikabasha gukunda icyo Kristo nawe akunda. So icya gatatu rero, iri torero araricyaha nanone. Nubwo arishima, hari icyo nanone arigaya, hari icyo aricyaha. Araribwira ati ariko rero mfite icyo nkugaya. Nubwo hari ibyo nagushimye ukora, ariko nanone mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Abantu benshi bakunda kujya impaka, wenda abahanga mu bya teoloji bibaza ngo se n'uruhe rukundo mu by'ukuri iri torero rivuga baribwira ryaretse, n'uruhe rukundo baretse.
so bamwe akavuga ati ese n'urukundo bakundana hagati yabo, ese n'urukundo bakundaga Kristo, n'urukundo bakundaga Imana, nyine abantu bakabyibazaho cyane. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo mu by'ukuri ibyo bintu byombi ntabwo wabasha kubitandukanya. Icyambere, urukundo n'urukundo bakundaga Kristo rwa mbere. Icya kabiri n'urukundo bakundanaga hagati yabo. Ibyo ni ibintu utabasha gutandukanya. Imana niyo yabanje kudukunda iduha Kristo. Kristo araducungura. Hanyuma Kristo mu byadutegetse yadutegetse gukunda. Muri Mariko ibice 12:30 nuwasoma na 31 urabona Kristo ategeka akavuga ngo ngiri tegeko ritayana nuko ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose, imbaraga zawe zose, ubwenge bwawe bwose, kindi ugakundana mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ayo ni amategeko nabiri, ariko nanone ari mu itegeko rimwe ry'urukundo, gukunda Imana ndetse no gukundana hagati yanyu. Turaza kubibona neza yuko utavuga yuko ukunda Imana udakunda bagenzi bawe. Rero muri iri torero ryari ryararetse uru rukundo, ryavuye kuri uru rukundo ryakundaga umwami ndetse n'urukundo bakundana hagati yabo. Iri torero bararicyaha, bararinenga yuko ryavuye ku rukundo rwa mbere. Bavandimwe benshi hano dufite byinshi byo kwihana. Iyo umuntu akimara kumenya ubutumwa bwiza, akenshi muzarebe abafite umuriro no gukunda bene data, akenshi ababifite. Ariko uko igihe kigenda nyishira ugasanga wa muntu hari ibindi bintu yatangiye gukurikira, ugasanga gukunda bene data, urukundo rwo muri bene data ntarwo akigira. So bavandimwe, rero iki gitabo turi kukiga kugira ngo twihane. Ingingo ya 4, noneho hari icyo ategeka iri torero gukora. Akaribwira ngo ibuka aho wavuye ukagwa, wihane ukore imirimo nk'iya mbere. Umva ko mbere hari imirimo ryakoraga, hari imirimo myiza, hari kutifatanya n'abanyangeso mbi, hari kwihangana ryari rifite, hari imirimo myiza iri torero ryari rifite. Ariko nanone rigenda ridohoka ku buryo iri torero baribwira ngo ibuka aho wavuye ukagwa. Bavandimwe murabizi iyo turi kuvuga ngo reformation, icyo tuba tuvuga kugaruka ku kuri. Kubera iki? Kubera yuko amadini ahari uyu munsi hari aho yavuye ku kuri aratana ajya kure y'ukuri. Yavuye ku kuri amadini aragwa. Rero icyo turi kuvuga reformation ni ukugaruka kuri kwa kuri tubona amadini yataye yavuyeho. Kandi muzi yuko ukuri ari ijambo ry'Imana. Ukuri ni ibyanditswe byera. Ukuri ni ibyanditswe byera. Amadini menshi yavuye ku byanditswe byera, aho ku buryo usanga ku dututi twabo bigisha ibindi bintu bitari ibyanditswe byera. Umuntu akaza ngo agiye kwigisha ijambo ry'Imana, akavuga inkuru z'ubukene bwe, akavuga inkuru z'akazi ke, akavuga inkuru z'umuryango, akavuga inkuru ibindi bintu zo gusetsa, nyine ibindi bintu bitari ibyanditswe byera, bidafite icyo byungura, bidahesha agakiza, bitari ubutumwa bwiza, bitari Bibiliya. Ibyo ni ukuva ku kuri. Rero iyo tuvuga reformation ni ugusubira kuri kwa kuri, ni ugusubira kuri rya jambo ry'Imana. Itorero bari kubwira ngo ibuka wavuye ukagwa, ukore imirimo myiza nk'iya mbere. Itorero riri gutegekwa kwihana, riri kubwirwa ngo wihane. Rikwiye kwihana rikagira urukundo nk'urwa mbere, urukundo itorero ryari rifite mbere. Impamvu itorero ritakoraga imirimo nk'iyo ryakoraga mbere, ritari rifite urukundo nk'urwo ryari rifite mbere, nuko itorero ryari rimaze kugwa. Hari umuntu uri bumbaze hano wenda ngo none se ngo birashoboka ko umukristo yagwa? Yego.
birashoboka ko umukristo yagwa, yego, ariko ndabisobanura icyo ndi kuvuga. Itorero bari kwibutsa iri torero baribwira ngo ibuka aho waguye, ibuka aho wavuye ukagwa. Bigaragara ko byarabaye. Ibuka aho wavuye ukagwa ni ibyabaye nyine. Ntabwo bari kuribwira ngo ibuka aho wavuye utazagwa. Oya, bari bavuga ngo ibuka aho wavuye ukagwa. Ntabwo ari ibuka aho wavuye utazagwa, ibuka aho wavuye ukagwa. Ndashaka kubatandukanyiriza ibi bintu bibiri. Bibiliya igaragaza. Bibiliya hari uburyo bubiri ivugamo kugwa. So hari icyo abatheologian ndaza kubisobanura bita total fall and serious fall. Kugwa kuzuye ndetse no kugwa gukomeye. Reka mbyite gutyo. Kugwa kuzuye ndetse no kugwa gukomeye. Uwizera ntabwo ashobora kugira kugwa kuzuye, ariko ashobora kugira kugwa gukomeye. Ndaza kubaha ingero. Petero muzi ukuntu yabwiye umwami Yesu ngo nubwo ngo ibyawe biri bugusha abandi, ngo ngiye ntago biri bungusha. Ariko mu by'ukuri tuza kubona Petero yaraguye. Petero yihakanye umwami Yesu gatatu. Biriya ni ukugwa. Ni ukugwa kandi gukomeye. Nibyo twita serious fall. Dawidi murabizi ko yasambanye na muka Uriya akicisha Uriya. Muzasomeza Uriya 51. Dawidi yaraguye kuri ya nukugwa gukomeye. Umukristo aragwa muri ubwo buryo tubona bwabaye kuri ba Petero, ba Dawidi n'abandi bizera. Ariko hari ukugwa umukristo atajyagira. Ni nayo mpamvu tuvuga yuko agakiza ari akiteka. Niyo mpamvu tuvuga yuko nta muntu utakaza agakiza. Kugwa umukristo atajyagira ni ukugwa kuzuye cyangwa se kugwa kwa burundu. Kugwa kuzuye cyangwa se kugwa kwa burundu ni kwa kugwa tubona Yuda yagize. Yuda na Petero baraguye, ariko kugwa kwabo kuratandukanye. Kugwa Petero yagize ni ukugwa gukomeye, ariko kutari ukwa burundu, kutari ukugwa kuzuye. Yuda we yagize kugwa kwa burundu, kugwa kuzuye. Rero kugwa gukomeye nk'uko Petero yagize, urihana kuba by'igihe runaka, ukihana ukagaruka. Kuko Imana yatangiye umurimo muri wowe, ikomeza ikaguha no kwihana. Ntiyareka umwana wayo arimbuka, ntiyareka umwana wayo ngo agwa burundu agende arimbuke. Ariko utari umwana w'Imana, we aragwa burundu byuzuye akanarimbuka. Ni nabyo byabaye kuri Yuda. Rero iri torero bari kubwira ngo ibuka aho waguye, ibuka aho waguye, ibuka ko wasubiye inyuma, ibuka ko hari ibyo waretse. Ukugwa kwitorero bari kuribwira hano ni nk'uko habaye kuri Petero, kuba by'igihe runaka, kubyumva kandi kwihana biba bigishoboka. Urihana ukongera ugasubira mu busabane n'Imana. Ariko kugwa kwa Yuda ni ukugwa ko kurimbuka, ku buryo nta kwihana kuba guhari kwatuma noneho ugaruka ngo usabane n'Imana. Nizere ko ibyo bintu bibiri bisobanutse. Rero itorero bari kubwira ngo ibuka aho waguye, ibuka. Bari kuryibutsa. Ingingo ya 5, ingaruka zo kutumvira. Bari kuribwira itorero ngo kuko nutabikora, nutihana, nzaza aho uri nkure igitereko cy'itabaza cyawe ahacyo nutihana. Bavandimwe, reka nze igitereko cy'itabaza twabonye yuko ari itorero. Nzaza nkure itorero aho hantu. Nicyo itorero riri kubwira. Nzaza nkureho izina ryanjye ndikura aho hantu. Ushobora gutekereza ukumva yuko ari ibintu byoroshye. Uru ni urubanza rukomeye kuba Kristo yakura igitereko cy'itabaza ahantu cyangwa se itorero. Mu by'ukuri uru ni urubanza rukomeye. Nuza kwitegereza neza ugatekereza uyu munsi, Efeso y'uyu munsi, cyangwa se wenda niba ari Turukiya y'uyu munsi, aho Efeso yari iherereye, ushobora kubona ukuntu biteye agahinda. Ushobora kumva ingaruka zo kutihana kwitorero.
ushobora gusanga muri aka gace nta torero rizima rifite inyigisho nzima mu by'ukuri wahabona ribarizwa muri aka gace. Iyo urebye mu mateka y'itorero ushobora kureba ukabona ukuntu Uburayi cyangwa se Europe hagiye haba amatorero akomeye. Urebye muri ibi bihugu mu mateka y'itorero wabona ukuntu habaye amatorero akomeye, ndetse n'abigisha bagiye baba muri aya matorero nyine yo muri ibyo bihugu by'i Burayi, ugasanga habaye abigisha bakomeye bigishaga inyigisho nzima. Ariko biratangaje ukuntu uyu munsi kugira ngo habone amatorero mazima ari ikibazo. Biratangaje ku buryo uyu munsi usanga insengero zaho nyinshi zarabaye ahantu bakorera ibindi bikorwa bitandukanye by'ubucuruzi n'amahoteli n'ibindi bintu bitandukanye. Kubera iki? Kubera yuko aho hantu nyine nta torero rigihari. Babigisha bukuri bari bahari nta bagihari, abandi baje nyuma, haje ibindi bintu. Nyine mwibaza ni ukuvuga iki aho ngaho? Ni uko aho hantu havuye nyine igitereko kitabaza cyari gihari kirahava. Ahantu ba Rutere bari bahari uyu munsi hateye agahinda. Ahantu ba Edward banyuze hateye agahinda, ba Jonathan Edward. Ahantu ba John Knox babaye, ahantu habaye nyine abantu benshi bakomeye cyane, ahantu aba Puritan babaye bavandimwe, abasukuzi, ahantu babaye amatorero, ahantu hagiye haba pasiteri bakomeye nka ba Bunyani, ahantu hagiye haba aho hose. Uyu munsi ushobora gusa ahantu habaye ba Spurgeon bavandimwe, ahantu hagiye haba amatorero akomeye gutyo n'abigisha bakomeye gutyo, uyu munsi ushobora gusanga ari ahantu hateye agahinda. Ahantu hagiye haba ububyutse butandukanye, abantu hakizerera abantu benshi, uyu munsi ushobora gusanga ari ahantu hateye agahinda. Kubera iki? Aho hantu kubera kutihana hageze aho ngaho hakurwa itorero. Ibi ni urubanza rukomeye. Ndetse natwe uyu munsi nitudakomeza ngo dukomere ku nyigisho nzima, ngo turwanire ukuri, bavandimwe, si igitangaza kuba wenda hano mu Rwanda n'ahandi hari itorero rizima, hazagera igihe nyuma y'imyaka runaka ugasanga nta torero rizima ushobora kuhabona. Ugasanga nta gitereko kitabaza gihari, nta torero rihari, nta zina rya Kristo rivugwaho. Bavandimwe, umwami atugirire ubuntu, kuko ibintu birakomeye. Icya gatandatu, isezerano noneho rihabwa ku muntu unesha, ngo ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero. Unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Itorero rirabwirwa ngo ufite ugutwi niyumve. Kristo arabwira itorero, Mwuka arabwira itorero, Kristo araburira itorero, Mwuka wera araburira itorero. Rero utumvira uku kuburirwa, utihana, udahindukira, azabona ingaruka zo kutumvira kwe. Ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero. Ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero. Hano hari isezerano rikomeye ku banesha. Ngunesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Unesha ninde bavandimwe? Benshi basitara hano bumva yuko unesha ari umuntu uwo ari we wese uhirimbanira mu mbaraga ze kunesha. Ariko ndashaka kubabwira unesha uwo ari we. Reka dusome urwandiko rwa mbere Yohana nanone yanditse, twumve unesha uwo ari we. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice ni 5, dusome duhere ku murongo, dusome umurongo wa 4. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 5, dusome ku murongo wa 4. Haravuga ngo kuko ngo icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi, kandi kukunesha kwanesheje iby'isi ni ukwizera kwacu. Icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi. Uwavutse ubwa kabiri wakijijwe wese anesha iby'isi. Rero mwumve yuko
unesha atari umuntu uwo ari we wese, ahubwo unesha hariho kondisiyo y'uko unesha ari uwabyawe n'Imana, niwe wabasha kunesha. Ikibanza rero hano ni ukuba warabyawe n'Imana ukabasha kunesha. Rero utekereza ko yanesha ataravuka ubwa kabiri, atarakizwa n'ubuntu bw'Imana kubwo kwizera gusa, atari imirimo ye, uwo muntu ntabwo ashobora kunesha. Ahubwo hari kuba warabyawe n'Imana rwose ukijijwe, uwo nguwo niwe ubasha kunesha. Kandi reka mbabwire iki ngiki, nta n'umwe wabyawe n'Imana utazanesha, kuko hari abatubwiye ngo ninde unesha iby'isi, ni uwabyawe n'Imana. Rero uwabyawe n'Imana wese azanesha iby'isi. Rero utazanesha iby'isi nk'uko Yuda byamugendekeye, azagwa burundu cyangwa se byuzuye. Ariko uwabyawe n'Imana ntazagwa burundu cyangwa se byuzuye nk'uko Petero bitashobotse ko agwa burundu cyangwa bise byuzuye, ahubwo arihana. Rero unesha ninde? Ni uwabyawe n'Imana. Rero uyu unesha, uwabyawe n'Imana, ni nawe usezeranywa, Imana ikamusezeranya kuzamuha kurya ku mbuto z'iki giti kiri muri paradizo y'Imana. Azahabwa kurya ku giti kiri muri paradizo y'Imana. Kurya kuri iki giti kiri muri paradizo y'Imana, icyo biri kutubwira ni iki? Ni ukunezererwa ibyo Imana yateguriye abantu bayo mu bwami bw'ijuru. Murabizi bavandimwe, iyo tuvuze paradizo tuba tuvuga ahantu heza, ahantu h'umunezero, ahantu h'ubusabane n'Imana, ahantu hatari imibabaro, hatari amakuba, hatari agahinda, hatari amarira, hatari urupfu, hatari ikintu na kimwe tubonera muri iyi si cy'umubabaro. Aho ni muri paradizo. Igisambo ku musaraba kimaze kwizera Kristo, Kristo yarakibwiye ngo turabana muri paradizo. Iyo umuntu agipfa ko kanya wizera ajya muri paradizo, utizera ajya ikuzimu kubabazwa. Hari ahantu hitwa paradizo, aho ngaho ngo niba abizera bari bategereje nanone kuzashyirwa mu wundi munezero w'iteka nanone. Ni ukuvuga ngo abizera bose bapfuye aho bari muri paradizo, bari mu munezero, banategereje nanone ubwo Kristo azagaruka none gushyirwa mu munezero, navuga ngo urushijeho cyane by'iteka ryose. Rero bavandimwe, noneho icyo twakora twisuzume. Reka twisuzume bavandimwe kuri ibi ngibi twabonye. Mbibutsa gatoya, ibyo twabonye bigize ubutumwa bwahawe itorero ryo muri Efeso ni ibi ngibi. Twabonye iri torero uko Kristo yivuga muri iri torero, tubona icyo Kristo ashima iri torero, tubona icyo Kristo ari gucyaha iri torero, tubona icyo Kristo ari gutegeka iri torero gukora, tubona icyo Kristo ari kuburiraho iri torero nk'ingaruka zo kutihana kwabo no kutumvira kwabo, tukabona icyo Kristo ari gusezeranya abanesha muri iri torero. Nibyo ngibyo twari turi kurebera hamwe. Rero noneho twebwe twisuzuma, kuko ibi ngibi ntabwo tubyiga gusa kubyiga ngo tumenye, ahubwo turabyiga ngo tumenye, ariko nanone tunisuzume, tumenye aho duhagaze. Bavandimwe rero, twisuzuma, twireba aho duhagaze, abizera uyu munsi, reka tubanze twibaze ibi ngibi. Twisuzume turebe niba dukunda Imana koko. Niba dukunda Imana koko. Kandi gukunda Imana bavandimwe si amagambo gusa, kuko abantu benshi bavuga ngo Imana ngo turayikunda. Ahubwo kuyikunda ni ukuyumvira. Kuyikunda ni ukuyumvira. Reka natwe twibaze niba dukundana koko. Kuko udakunda ngo ntazi Imana, kuko Imana ari urukundo. Kandi ngo udakunda mwene se areba, ngo ntiyabasha gukunda Imana atareba. Muzajye mwumva abantu bavuga ngo ngiye nkunda Imana, ariko niba udakunda bene so abizera, ntabwo uko gukunda Imana watura mu magambo uyikunda. Kuko niba udakunda bene so ureba, nta nubwo wabasha gukunda Imana utareba.
twibaze ngo mbese urukundo bavandimwe ruracyari muri twe? Mbese ntitwaba tuvuga ko dukundana ariko ari mu magambo gusa? Kandi Bibiliya idutegeka mu by'ukuri gukundana mu byo dukora, mu byo tugirirana. Wakwisuzuma ukibaza ngo mbese niki ukorera bene so? Niki ukorera bene so kigaragara mu by'ukuri yuko kigaragaza ko bakunda? Ni gute ukoresha umwanya wawe ugaragariza bene so urukundo? Ni gute ukoresha ibitekerezo byawe ugaragariza bene so urukundo? Ni gute ukoresha impano zawe ugaragariza bene so urukundo? Ni gute ukoresha ubushobozi bwawe ugaragariza bene so urukundo? Ni gute ukoresha ubutunzi bwawe ugaragariza bene so urukundo? Ni gute ukoresha ubuzima bwawe ugaragaza kwitangira bene so? Yohana yanditse aravuga ngo iki nicyo kitubwira urukundo icyo ari cyo, ngo nuko Kristo yatanze ubugingo bwe ku bwacu, natwe ikidukwiriye nuko tubutanga ku bwa bene data. Ngicyo igisobanuro cy'urukundo. Mbese bavandimwe, ni gute witangira bene so? Ko Bibiliya ivuga yuko ngo tugirire neza abantu bose, ngo ariko cyane cyane abo mu nzu y'Imana, ahubwo twe tujya kwisanga ahubwo abandi batari mu nzu y'Imana nibo tugirira neza cyane cyane, ahubwo abo mu nzu y'Imana akaba aribo dushyira muri kategori ya rusange. Nyine maze iminsi nibaza ngo ese ari umuryango wawe uvukamo ku mubiri na bene so, niki kiri imbere? Niki ushyira imbere? Abenshi muri mwe muraza kwisanga muri mu gatebo ko gushyira imbere imiryango kurusha bene so, kandi Bibiliya yo idutegeka gushyira bene data imbere kuruta imiryango. Muri bukumwami Yesu bamusanga avuga ngo bene so baragushaka ngo na nyoko. Yesu akababwira ati bene data mumbwira niba saba ngaba. Icyo yaberekaga niki? Nuko abambere ari abangaba, abambere nabo mu nzu y'Imana. Mugire neza abantu bose, ariko cyane cyane abo mu nzu y'Imana, bene so, abizera nibo bambere. Mbese bavandimwe, turacyagira ishyaka ryo gukora imirimo myiza, cyangwa twabaye abanebwe ku byo gukora neza? Mbese turacyabasha kugenzura inyigisho z'ibinyoma, cyangwa turi abantu bagundira ibyo tubonye byose tukabifata byose tutabanje kugenzura ngo tumenye iby'ukuri? Mbese tumeze nk'abiberoya. Muzasome mu gice cya 17 cy'ibyakozwe n'intumwa, ngo abiberoya ngo Paulo na Sila bagezeyo ngo batangiye ngo kubigisha, ngo abiberoya ngo bari abantu bari nobo, ngo bari abanyabwenge, kuko ngo basubiraga mu byanditswe ngo bakagenzura ibyo Paulo na Sila bababwira, ngo babona ko ari byo, ngo barabyizera, ngo benshi muri bo ngo barakizwa. Mbese tubasha kugenzura inyigisho z'ibinyoma? Mbese abanyangeso mbi turabigana, cyangwa dukwiriye kubazibukira tukitandukanya nabo? Mbese ni waba uri hano uri mu bantu bagendera mu nzira z'abakobanyi bakifatanya n'abanyabyaha mu byaha byabo? Mbese uri muri ba bandi umunyazaburi avuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagare mu nzira nticane n'abakobanyi? Cyangwa wowe uri umukobanyi, cyangwa uruhagara mu nzira z'abanyabyaha, cyangwa uri umunyangeso mbi? Iri torero bo ngo ntibihanganiraga abanyangeso mbi, ntibihanganiraga abanyangeso mbi. Mbese bavandimwe, turacyagira kwihangana? Mbese twemera kurenganyirizwa izina rya Kristo? Mbese tubona yuko ari amahirwe akomeye nk'uko intumwa zabibonaga? Intumwa ngo barabakubitaga, bamara kubakubita ngo bakabyita amahirwe kuko ngo bahowe izina rya Kristo. Mbese bavandimwe, igihe dusoyemo ni igihe kimeze gite? Abantu benshi basoye mu gihe bashaka bwa Kristo ngo bworoshye, ngo butarimo ikiguzi. Bashaka Kristo ngo bworoshye, ibintu byoroshye. Ibyo bintu byoroshye ntabwo byigeze biba Kristo. Kristo igihe cyose byabaga ari ubuzima bukomeye, bugoye, burimo kurengana, kubabazwa. Iri torero ngo ryarababajwe, barababazwaga, bararenganywaga, bahorwa izina rya Kristo. Murabizi
muri iki gihe cy'intumwa, muri iki gihe cy'aba Yohana, itorero ngo ryabaga riri mu karengane. Rero hano no muri Efeso naho ngo barenganyirijwe izina rya Kristo, ngo ntibacogora. Mbese bavandimwe, uyu munsi wabasha guhagarara ukarenganyirizwa izina rya Kristo? Cyangwa uri muri ba bandi b'abanyedini bari mu kivunge, bagenda mu kigare batazi aho bajya? Umwami atugirira ubuntu, agwize urukundo muri twebwe, aduhe kwirinda mu buzima bwacu bwose, aduhe gukomeza inyigisho nzima no kuyoborwa nazo gusa. Rwose aduhe kwihangana kube muri twe kubw'izina rye, kubw'icyubahiro cye. So bavandimwe, ndasoje. Hanyuma umuntu ufite ikibazo ashobora kubaza.